Twongeye kubasuhuza rero, bakunzi ba B&N TV Show. Wowe rero ukurikiye B&N TV Show, urakoze. Umwanya ni uw'agaciro, umwanya ni ikintu cyawe cy'ingenzi. Twongere tugushimire bivuye ku mutima kubw'igikorwa, ubwitange, ubuntu muntu n'ubuntu utugiriye. Kora subscribe rero niba utarakora subscribe. Nk'uko ubibona hano hari amafoto y'imodoka za polisi cyangwa se za polisi y'u Rwanda. Ushobora kwibaza rero uti: "Ese izi modoka kuki ziri hano zirenze imwe?" Ikigaragara cyo ntabwo ari muri parikingi. Ikindi kigaragara neza ni uko mu by'ukuri hari impamvu izi modoka ziba ziri hano. Kuki rero izi modoka ziri hano? Nk'uko mubizi cyangwa se nk'uko bisanzwe, dusanzwe turi mu bihe bya season cyangwa se bya saison y'ikintu cyangwa se igikorwa bita Tour du Rwanda. Iyi Tour du Rwanda rero ni isiganwa ribera cyangwa se riba hakoreshejwe amagare. Si uko ariyo Tour du Rwanda iba gusa, aba n'andi ma Tour du Rwanda nk'amamodoka ajya asiganwa. So rero turagushimiye wowe ubashije kudukurikirana, kora subscribe tubashe kukugezaho cyangwa se ubashe kumva no guhabwa notification cyangwa se ikikumenyesha ko iyi YouTube channel hari ikintu kigiyeho cyangwa se hari ikidasanzwe kigezeho. Iyi Tour du Rwanda rero y'isiganwa riba rikoreshejwe cyangwa se hakoreshejwe amagare, yahuriye cyangwa se yabereye mu Rwanda, ariko si iy'Abanyarwanda gusa. Niwumva Tour du Rwanda ushobora kuvuga uti wenda ni Abanyarwanda basiganwa ku magare, oya, ntabwo ariko bimeze. Iri siganwa rero ribera cyangwa se riba hakoreshejwe amagare mu Rwanda hano, riba ryahuriwemo n'ibihugu birenga 50 ndetse n'100 bishobora kugeramo bitewe n'impamvu. Iryo siganwa rero mu by'ukuri, iryo siganwa ni iry'ibihugu bigize isi yose, Abafaransa bashobora kurizamo, Abagande barizamo, Abanyamerika barizamo, aba South Africa barizamo, Abanya Australia barizamo, Abanyakanada barizamo, bose nta limite cyangwa se nta gitangira, nta murongo runaka ntarengwa uba muri Tour du Rwanda. Ubu tuvugana rero iryo siganwa ku magare ririmo riraba, tuhari live. Wavuga ute se ririmo rirabera hehe? Ryatangiye ritangirira mu mujyi wa Kigali ku munsi w'ejo. Nimvuga ku munsi w'ejo wumve nyine ejo hashize. Ritangirira mu mujyi wa Kigali ryerekeza i Huye mu majyepfo aho ngaho, mu turere tumwe na tumwe tw'u Rwanda aho ngaho mu majyepfo ryarahageze baragaruka. Hanyuma rero uyu munsi tuvugana rigeze he? Riri mu karere ka Musanze. Niba utazi mu karere ka Musanze wavuga uti: "Ese Musanze iherereye he? Ese aho ni hehe?" Hari benshi ushobora kubaza uti: "Ese aka karere kari mu yihe ntara?" Ntibabimenye. Musanze rero ni kamwe mu turere tugize intara y'Amajyaruguru. Niba utari ubizi ubimenye. Nk'uko rero turi kubibagezaho, iri siganwa riri mu karere ka Musanze. Ryatangiye ryari? Ese rigeze he? Ese uwa mbere ninde? Uwa kabiri ninde? Uwa gatatu, uwa kane, uwa gatanu? Ese abo bantu bakurikiranye bate? Ibyo ngibyo nk'umuntu udahari, umuntu utabashije kugera kuri televiziyo, umuntu yemwe utabashije no kumva radiyo yabyibaza. Niba rero ukeneye kumenya ese uwa mbere ninde, uwa kabiri ninde, ese n'uwa nyuma ninde, dukorere subscribe.